z'umwijima bakoresheje. Ikindi, bakora ibintu bidasanzwe bakoresheje imbaraga zidasanzwe. Ibyo bintu rero bidasanzwe bakora by'imbaraga zidasanzwe, ntago babikora ngo birangirire aho ngaho, ariko byose kuko bikorwa habayeho gutongera. Iyo mitongero hari ubwo iguma ku buzima bwawe burundu kugeza ubonye abakozi b'Imana bakagusengera. Rimwe na rimwe ugasanga ibintu bikugizeho n'ingaruka. Izo ngaruka zishobora kukugeraho cyangwa se izo ngaruka zishobora kuza ku buzima bwawe, ugasanga wagizweho ingaruka n'imbaraga z'imitongero batongereye muri cya kirori wari urimo bari gukora magics n'izi, kuko hari igihe usanga batongereye ibintu bakabigutongera ngo ugire ama illusion ubone bidahari, cyangwa se ubwabo bagatongera ha hantu kugira ngo ibyo bashaka ko bihakorerwa bihakorerwe, bagahamagara izo mbaraga, kuko bajya ikuzimu cyangwa bajya kuganira n'imbaraga z'umwijima hari indahiro.